Bon, nitwa Dusenge Eugene, niga farumasi i Butare muri University of Rwanda, niga mu mwaka wa kabiri mu rugo ni Huye. Bon, aba nari ndi muri Car Free Day iherutse ya Kigali kuri Rwanda Revenue. Nari ndi muri timu yari iri gupima kubijyanye n'indwara zitandura. Bo ni umuvolonteri wo muri wa NCD Alliance. NCD Alliance ni non communicable disease alliance. Icyo dushinzwe ni ukurayizinga awareness kuri non communicable disease, harimo za diabete n'izindi ndwara z'umutima nk'umuvuduko w'amaraso. Iriya foto ni njyewe nk'uko mwabibonye yari njyewe. None buriya ari ni amahirwe adapfa kubonwa n'umuntu uwo ari we wese. Ya ubundi byagenze gute kugira ngo ubone his excellence kugeza imbere? Mbo nk'uko nabivuze nyine, nari ndi hari nk'umuvolonteri wa muri NCD Alliance woherejwe na RPSA ariyo Rwanda Pharmaceutical Student Association. Bo yari amahirwe kuri njye, wenda bwari n'ubwa mbere nari ngiye kumubona nkamubona twegeranye nta muntu nyingirije. Bo nyine yaravuze ati narashaka kugira ikizami yakorerwa, ku bw'amahirwe rero njye yaraje yicaraho narindi. Mbo abantu benshi bagiye bambaza n'ubundi bambaza icyo kibazo, ese byagenze gute ubundi ko tuzi yuko ari umuntu w'umunyacyubahiro kuri adakorwaho n'umuntu wese ubonetse. Se babanje kugusaka ariko mu by'ukuri nta muntu yigeze unsaka. Yaraje nyine mo yaraje nk'abandi bantu basanzwe, nta usibye ndu umutekano wari ukajijwe kugira ngo hatagira wenda n'uwabamungabanya cyangwa iki, ariko twebwe nk'abantu bari hariya nk'abaganga bari gufata biriya bizami, nta kibazo cyangwa se nta muntu yigeze uba yaza ngo adusake cyangwa iki. Bo nigenda n'ikindi abantu bagiye bambaza, ese havuga se ko tuzi yuko buraya akabaye akorwaho n'abajepe. Nagiye numva abantu benshi bavuga ati uriya muntu ni umujepe, oya genda umunyeshuri wiga farumasi. N'abandi bagiye bambaza se ko wiga farumasi biri ubikora ute, ariko nkabasobanurira kubera ko ntabwo bira ari bapfa kukwemerera ngo uze gusa ukore ubeshyabeshya abantu, ahubwo twebwe rona wenda umuntu ananashimira wenda n'umukuru w'igihugu na minisitiri of education, kuko twebwe iyo turi kwiga kubera ko n'ubundi aba ari health care provision tuba turimo twinjiramo twese abantu biga medicine n'abiga pharmacy n'abiga dental surgery, tubanza kwigira hamwe icyo twita preclinical medicine. Umwaka wa mbere twese turawigana, biriya byose rero tuba turi concerned kuri byo n'amatrainingi kugira ngo tuzarabara abanza bakongera bakadutraininga kugira ngo bamakinge shuwa yuko ibintu uje gukora ubizi neza bakwitrainingiye. Ariko niyo preclinical medicine kuba twarayize yose tuba tuyizi, result interpretation conclusion waho umuntu tuba tuyizi, wenda n'amanama tuba twaragiyemo muzi yabereye hano Kigali ejo bundi muri weekend yari ibanjirije iriya yabaye ndakeka ku itariki 26 z'ukwa 11 kugera ku itariki 27. Abagiye harimo ayo ma training about non communicable disease n'ibindi bitandukanye iyo bita WHSS. Ni ibyo none nk'ubu perezida kugeza imbere, wowe ni iki wahise utekereza, wahise wumva umeze gute? Bo akingera imbere birumvikana, ranze kibaza se ndabikora ute, mbega nyine uba wumva muri wowe hari ikintu gihindutse, bo wumva tansi izamutse nyine, wumva ugiye kuri pressure. Kuko byanze bikunze kuko nabikubwari n'ubwa mbere ngiye nari naramubonye, noneho kumubona nkahita mukoreraho nkahita nanamukoraho nkaba namufata n'ikizami nka kiriya, numvaga ari ibintu bidashoboka, numvaga ari nk'inzozi kuri njyewe.
ubwoba bwaraje birumvikana garaje birumvikana ariko nagerageje nyine kwihagararaho akimara kwicara nireje jambo rya mbere amubwiye akimara kwicara namubwiye ngo mwaramutse nawe yaransuje ambaza ukuboko ndi bupimireho ndamubwira kari imoso arakuzana nyine ira ni imashini idufasha mu gupima umuvuduko w'amaraso blood pressure ukimara kumupima wowe yakugenda iki nkimara kumupima kubera ko ukuntu tuba turi gukora ranyine tugenda kuri oda urapima nunda akagenda agapima noneho nyuma hanyuma ageze niho haba hari abantu bamubwira ati bumusobanurira buri kimwe ngiye naramwandikiye nshaka kumureka nyine ngagenda akomeza aho ngaho ariko kubera ko nyine abafite gahunda nyinshi yarambwiye ngo nimubwire nyine ibyo ari byo ahandi ntabwo yigeze ahajya nyine naramusobanuriye mubwira ibisubizo mbonye nyine namusobanurira nyine ubundi aragenda ya birumvikana abantu benshi n'abanyeshuri twigana usanga bambwira ati dokiteri wa perezida bambaza byari bimeze ute ako wenda wa mugani iyo umuntu ageze amahirwe yo kubonana n'umuntu ukomeye nka kuriya hari ibyumva atangira kugira ese wenda namusaba iki ariko nkanjye ku rwanjye iruhande mba muri healthcare provision kandi ayikunda ku buryo n'icyo namusaba ntabwo cyajya kure yabyo ku bwanjye numva nk'uko babivuze nyine Kagame n'umuntu ukomeye kuba bakwita kuba dokiteri we numvise wenda bibaye nk'ayo mahirwe wenda yo kuba nabazwa ati usabwa iki numvise nasaba nka scholarship wenda yo kujya kwiga wenda nk'ahantu ku buryo nazaba nk'umudokiteri ukomeye cyangwa se nkasaba n'ubundi gukomeza farumasi wenda nko mu bihugu byateye imbere mu bagira industry of pharmacy nyine umuntu akayiga numva ari cyo kintu cyanshimisha n'ubundi kuguma muri carrière medicale wumva wowe umuramutse muhuye akakwemera mukaganira akubaza ati si wumva nagufasha iki wowe wumva wamusaba kujya gukomeza kwiga ibintu nibyo namusaba kabisa nta bindi mbo n'ubundi ndabyiga mu Rwanda wenda icyo navuga wenda kuba navuga wenda numva ngiye najya kwiga nko mu mahanga wenda nko mu bihugu byateye imbere kureza u Rwanda kuko wenda ujye ubibona hari igihe nyine mu Rwanda tugira imbogamizi ugasanga nk'umuntu arahura n'ikibazo cy'uburwayi ugasanga nta ba specialiste cyangwa se ugasanga umuntu anakenera kujya hanze nk'urugero wenda ruzwi mu gihugu wagiye ubona nk'ura mwana sheja umuntu ajya kwivuza hanze y'igihugu ugasanga aracibwa miliyoni hari n'umuntu miliyoni 21 n'abandi hari n'abandi bagiye basabwa amamiliyoni 10 gutyo kandi ukumva nyine ni ibintu bikostinga umuntu cyane kandi mu kintu kibitera hanini nyine ni na accessible yabyo nyine accessibility yabyo kuri twebwe nyine nk'abanyarwanda kujya kubashaka hanze umuntu rero agize amahirwe yo kuba yajya kwiga abroad wenda muri ibyo bihugu bya Europe bikomeye bigiye bifite carrière medicale ikomeye cyane iri developpe mu gihe wowe waba wabyize nk'umunyarwanda uri kuri presenting igihugu cyawe aho waba uri gukorera hose wagaruka mu Rwanda ukakorera cyangwa wakorera hose accessibility yawe ku muntu ku mwana w'uri umunyarwanda byanze bikunze igomba kuba iri hayi kurusha undi muntu uwo ari wese kuko aho ngaho n'igihugu kigwamagaye bimeze gutya turagukeneye uzi ufasha ahantu uzi ukoreye muri ibi bitaro nta nubwo ari ngombwa ko abantu bagusanga hanze nta nubwo ari ngombwa yuko abantu bajya kwivuza hanze batanga amafaranga nk'ayo ngayo mbo nk'igihugu ngiye ubwanjye numva uretse no kuvuga yenda ngo kwiga igihugu numva ngiye igihugu mba numva nakifuza kugeramo igihugu cy'Ubwongereza ku buryo bibaye byanze kunze numva ari icyo gihugu nakifuza numva ari icyo gihugu nasaba mbo inama ya mbere natanga ku bantu wenda bari muri carrière nk'iyo ndimo tugenda duhura na community nyinshi hari ibintu twiga bijyanye n'imiti hari n'ibindi twiga bijyanye n'ubuzima rusange nka birana ari ndi gukora ntago bijyanye n'imiti ikindi twe twakora n'abagenzi banje no kubashishikariza kugira ngo bajye begera abaturage
cyane cyane buri wese abafite ahantu atuye buri wese abafite aho akomoka ubugomba kugira icyuba marira ku buryo ngijya kuri shera ku rugo kugira icyuba marira ko nzi neza kutuba dufite inama nyinshi twagira abantu hari zijyanye n'imiti cyangwa se mbira buzima busanzwe bwo kubabwira ati mwipimisha indwara zinizi hari izandura n'izitandura ukabwira umuntu ati nimba ari gituntu ahambwa ati gituntu cyandura gutya igihe ugize ibimenyetso ujye kwisuzumisha atabonye umuntu yimubwira rero arabyumva ni inkoro risanzwe ugasanga nyine ntabwo abashije cyangwa se nizo za ntabwo abashije kujya kwivuza cyangwa nizo non communicable diseases za diabetes n'iki byose ukambwa ati izirangwa nibi kuko ari gihe niyo mahirwe yababonye yo kubimenya ubundi irangwa nibi ngibi kugira ngo nibi mugeraho azahita bimenya ngo kubijyanye n'imiti wenda cyo ibijyanye n'imiti cyane cyo ni kibazo cyangayikije isi nakangurira buri muntu wese yiga farumasi kugira ngo ajye akitaho none hari ibintu izo bita antibiotiki WHO iga ikomeza igaragaza ikibazo cya antimicrobial resistance uburyo nimba microorganism ushaka dukoresha antibiotike kugira ngo duhangare umubiri ubashe guhangara izo microorganism mu gihe izo antibiotike ziri gukoreshwa nabi izaza ikore kuri iyo microorganism runaka iyo pathogen none mu gihe uwo muti uzaba uri kufata nabi ku buryo utahawe na muganga cyangwa n'undi mu farumasiye wowe iki ingaruka bikugiraho ya microorganism ntabwo dose wafashe cyangwa se uburyo wayifashe mu ntabwo bishobora kwihangara ahubwo yo igahita ikora nka mutation cyangwa se igahita yihindura ku buryo wa muti uzaba utakiba effective ugasanga ni ikibazo antibiotics zikananirwa kuri izo microorganism mbo inama naha abantu bajyanye na farumasi cyane ni icyo ngicyo gusobanura abantu ko imiti ikora ibintu bya self medication bakumva yuko atari ikintu umuntu agomba kwihutira nimba ndwaye umutwe paracetamol ibi n'ibindi gisebe antibiotic nta muntu uri kubigu natwe nk'abafarumasi kandi tukongera tukarizinga ikintu cyo gukora professionally ku buryo ntabwo twe turaba ntabwo tugomba gukora nk'abantu bagurisha imiti tugomba gukora nk'aba dispenser tuyigeza ku bantu mu buryo buri muri prescribed buzwi atari kuvuga ngo mbo nimba umuntu aje akanya ku muti ntitaye ku kintu icyo ari cyo cyose apfa kubazanya amafaranga nkamuhereza ugasanga ibyo biri kugenda bikananiza ama industry nkuko nayo kubwira industrial pharmacist biri kubananiza kubera ko barakora umuti ukagenda ugakoreshwa nabi antimicrobial resistance ikabarized bakongera kujya gukora undi ugasanga ntabwo nyine bajya bacivinga bo ndabikora cyane wenda nkara PSA wenda nuko ntari nabivuze kugira ngo inyohereze ngiyemba muri subcommittee nshinzwe ama campaign coordinator tugenda tugira nk'iyo nubundi antimicrobial resistance campaign tugenda tuzikora tugakora outreach muri community tukajya no mu nizo nazira NCDs nuko nabikubwiye kubera ko tuba twarabaye trained muri preclinical medicine ndetse na nandi manama na workshop tugenda twitabira nazo turazikora muri kaminuza mu Macare Friday nahuye naho turabikora bo tugenda dukora mu outreach menshi kuri campaign nyinshi zitandukanye yuretse ko nange ubwange abantu baba ari around yange muri community ndaye babwira ko mba numva ubundi ngiye karere medical mba numva kugeza ubu ngwi mba numva imaze kuba hobby yange kuba nawe ndi kumwe n'abantu buri gende kuba bwa ati indwara ibi n'ibi umuntu ukora gutya manumva ari niyo story mbanumva nicyo kintu mbanumva kinshishikaje mbo no kuvuga ngo nkuko nabikubwiye NCD Alliance kimwe na Amazon Nutrition Cabinet na RPSA ariyo naje wenda ndimo nandi ma association mes kwa turi kumwe za medsar z'abanyeshuri biga za medicine ikintu twe dukora ni ukurayizinga awareness none tugafata nizo data iyo dusa izo data nizo duheraho dukora advocacy ubuvugizi ku bantu nyine tukavuga ati se ko biri kwiyo ko turi kubona indwara zitandura ziri kwiyongera gutya byakorwaho iki kwa n'igihe ushobora gusanga wenda ni nk'urugero ugasanga mu nk'abantu bakora nk'umurimo runaka uje wese ukamaza se ko mbona bibeze gutya ukora iki ushobora gusanga ari nka company imwe wenda bakorera
kigiye tubona ko harimo ikibazo cya kampani bashobora kubakoresha wenda ibintu by'ikirenga cyangwa se iki none twebwe iyo tubonye ufite ikibazo uretse wenda no kuba izo data tuzeraho dukora ubuvugizi mu gihe tubonye ko ufite icyo kibazo cy'ubwo burwayi ushobora kuba utarubizi kubera ko zirana indwara umuntu ashobora kugira ntabwo umuntu aremba ushobora kuyigira ukasanga umuntu anapfuye atazi ikimuhitanye ariko nkariya iyo umuntu aje muri sport ugahitunana muhari amahirwe yo kubera ko tubikorera ubuntu ari akipimisha iyo mu mupimye mugasanga afite ikibazo icyo mukora mu mwaka contact mukazakora follow up mubaza tese wagiye kwa muganga ko conseil ya mbere tumaho no kujya kwa muganga muganga akagenda akamukorera ibyo bizame byose bo tukazakora iyo follow up nyine nta bindi kuba rukura izinga awareness kugira ngo umuntu abashe kumenya ubuzima bwe uko buhagaze nyine.